Kwitegura ibyago biza biza ku muntu, kandi si ibintu nawe yari yapanze, yari yagiye kwishima nk'abandi. Ubwo rero ku mugoroba habaga umupira wa demi finale. Semi, Siko bayita? Semi final. None se demi Kitwa finale. Mayo iragira. Demi finale ya Argentina na England yari ikinye ku musaha, ndagira ngo musaha Zari saa yine isaa nijoro. 4 z'ijoro. Ndagira ngo warange saa 6 n'ibindi. Kubera ko nka saa 6 gutya n'ibindi. Okay, rero uwo muhungu yagiye arenga umupira nk'abandi. Ubu murabizi ni mu bibanda aho barebera akabumbu, Mbarara bahazi. Ni mu bibanda cyane bakunze kureberaho umupira w'amaguru. Okay, arangije asohoka hanze kwitaba telefone nk'abandi, guserebura. Nyuma ya celebration baramuhamagaye ati ubu baramuhamagaye kuri telefone, aze kuyitaba, ahura n'umugizi wa nabi wari ufite imbunda. Ahubwo ni nkaho yari yabipanze, kuko ntiyahuye nawe yaje kuko batubwiye, bavuze ngo umutipe yasohotse hanze avuga kuri telefone, hanyuma noneho England itsinze igitego, barasohoka hanze baserebura kubera ko abafana ba England ngo bari benshi. Bagisohoka nyine bari hanze, ngo nibwo bahise babona umusirikare abadibukamo, yamarasa nyine uwo muhungu wari uhagaze. Ariko urumva nyine ni nkaho ari ibyo bari bateguye. Noneho tuvuge ko hari akagamane karaye kabaye ku Ni mugoroba. nkako urebye uko abantu baba babivuga, ni akagambane. Urumva ni umuntu wari wapanze kumwica tu. Kandi mu minsi yashize ndagira ngo bishe nanone umusore ukiri mutoya, nanone hari icyaka n'umumama. N'umumama. Okay, muri ibi bihe tugezemo turi murabizi ibihugu byinshi bigira liberté cyane, tugomba kwirinda. Cyane. Tugomba kwirinda mu bihugu bitari ibyacu kugenda amasaha y'ijoro. Ariko ni se bibi. Bari baje kureba umupira, ngo ahubwo aho hantu bareberaga umupira ngo hari hafi no mu rugo iwabo. Urumva bari bagiye kureba umupira, ntabwo ari ukuvuga ngo kwari ukugenda kw'ijoro. None se urumva guko yagambaniwe kubera ko nta Muri muntu make niko bigaragara nyine. Biragaragara ko yagambaniwe mu ncamake, kubera ko bari bagiye kureba umupira, ni ibisanzwe, habe natwe nijoro twaraye tugiye. Ni ibyishimo by'abagabo bose akabumbu. Ariko Okay, ku muryango wose, mu famille ndetse na Siberika y'Abanyamurenge ku isi hose aho iri, kubera ko Abanyamurenge turavukana cyane, turababwiye ngo pole. Ariko mu Bugande uwo muco nawe ngo urahari wo kwicara. Hari Uherutse muri bino gupfa nyine uwundi musore. Hari sécurité. Bahise bamusanga mu iduka, mama murasiramo. Iyo ntibamurasize uko bamugenje, kubera ko basanze yapfuye. Basanze yapfuye. Pole sana, twihanganisha. Pole. Kwihanganisha umuryango Pole cyane. n'Abanyamurenge twese. Muri rusange. Twihangane, kubera ko yagiye akiri muto, yari akiri umusore, yari imbaraga z'igihugu. Nta kundi. Kuko imbaraga z'igihugu ni urubyiruko. None nk'ibi bihe turimo ubwira iki abantu inama muri ibi bihe bibi turi, muri ibi bihe turimo twisanzemo tutapanze? N'umuntu utari no mu ntambara, uri mu mahoro, kumva ngo apfuye bene ubu buryo. Biragoye muri ibi bihe, ni ukwitwararika muri bino bihugu twajemo, kubera ko ntawe uri mu kumenya imico y'abantu twasanze, tutaranayimenyera ngo tumenye ko bateye. Tugomba no kwitwararika, tukitwara neza kugira ngo turebe ko bukomeza bugaca bukira. Okay, muri ibi bihe inama nabagira twagirana muri rusange ni imwe, ni ukugira ngo tuze tugerageza gutaha kare. Kandi noneho ubu nyine habayeho ama application ushobora kureberaho akabumbu muri ibi bihe by'utubumbu. Ariko akabumbu ngiyo ama application arahari yo kureberaho umupira ku matelefone, no mu nzu hari n'ababwira n'amateleviziyo uboneshamo ukareba. Ariko umupira uzi igihe uhuru ari uri kumwe n'abandi. Ni nk'umumera. Neza neza. Umumera tuzi. Ukuvuga ngo tuzi uryoha uri bariya kumwe bose ubona bagiye kureba umupira, si uko bataba bafite amateleviziyo mu mazu yabo. Cyane. Ariko aza areba kuvuga ngo arebe umupira wenyine, akabona ntibimeze neza. Niyo mpamvu usanga twirundiye ahantu hamwe kugira ngo turebe umupira nyine, twishimane turi kumwe n'abandi. Ariko uri kumva ko ni ibintu byari byapanzwe. Wenda uwo mugabo uwo. Umwicanyi abona opportunity yo kuvuga ngo noneho murasire atari mu ruhame n'abandi, asohotse, uri kumva ko ni ibintu neza byari Ashobora kuba ari na telefone ari bo banamwihamagariye, banga gusohoka hanze, bamuhamagara agasohoka hanze agiye kwitaba telefone. Ariko bakore wenda Bakore enquête neza. Enquête neza, sinzi uko mu Uganda wenda ko babikora, ariko nyine bo trackinga nimero zamuhamagaye, bakafata nyine uwo muntu kugira ngo abaheze amakuru. Sinzi iki kibazo cy'ibihugu twatuyemo, kugira ngo case nk'iyo bayijyemo bisaba amafaranga menshi kandi biragoye. Sinzi uko wenda yokorwa, nakozwe byoba byiza. Bikozwe byaba byiza kugira ngo bamenye amakuru, uwo muntu yahita abahereza amakuru yose, akababwira icyo yamushakiraga, ni kugira ngo, kubera ko niyo telefone ya nyuma niyo igomba kubahiriza amakuru. Nimba baramuhamagaye agasohoka hanze, wenda wasanga hari umupango bari bapanze. Umuntu wamuhamagaye bwa nyuma mbere y'uko yitaba Imana, umuntu bokurikirana bagatrackinga, bakamenya uwo bundi, bakamenyaho amakuru yose. Birababaje. N'umuntu iyo bamupimye, niba yamurebye, uzi uko amaso bayapima, bakamenya, bakabona umuntu yarebye inyuma. Ah, wari mu bantu, urumva bari benshi nyine. Nyine uwo yatumbiriye, Uwamurashe. Uwo yabonye bwa nyuma muri iyo minota ya nyuma yari isigaye. Bibaho cyane kugira ngo bamenye. Twaratewe, duterwa impande zose.